Yes, reka mbifurize ibihe byiza cyane. Nizere ko mumeze neza cyane, nizere ko aho uri hose kabisa ukomeza kugenda umera neza muri rusange. Uyu munsi rero, tariki 7 z'ukwezi kwa cyenda, umwaka wa 2024, ekipe ya Rayon Sport yari yerekeje mu karere ka Nyanza, aho yari yagiye muri gahunda yo kwizihiza imyaka igera ku 125 umujyi rero wa Nyanza ubayeho. Uhurana kandi nanone na ekipe ya Rayon Sport, cyangwa se Gikundiro ku ivuko. Ni umunsi wa rero ekipe ya Rayon Sport iza mu karere ka Nyanza, ikaba yakina umukino wa gishuti ugiye itandukanye rero, kugira ngo nanone kandi yiyereke abakunzi bayo ba gakondo. Rero kandi uko byari bimeze ni nyine ni umukino waje kuba uba uhuza ekipe ya Mukura Victory Sport ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. Kuri uyu munsi akaba rero ari match yabereye kuri stade y'akarere ka Nyanza. Ubwo rero hari.